kunyagirwa hanze, imvura y'amahindi kanyagira, ukaza kumbwira kunyagirwa ukuntu ari bibi, ari igihe wanyagiwe. Ni ibintu bibiri. Uza kukwigisha ibyo ngibyo aba ari umushinyaguzi, aba agushinyagurira. Icya kabiri, ari nawe wabyemera ugatega amatwi, uba uri igicucu. Ibintu bibiri gusa. Ubikubwira ni umushinyaguzi, wowe ubitega amatwi ujya kubwirwa n'abandi ibyakubayeho, uba uri igicucu. Uko mbyumva rero jyewe, uko mbizi, ntabwo nibwira ko abanyarwanda turi ibicucu, nta nubwo dukwiriye kuba byo. Ariko wahisemo ukari ko bishaka, icyo ushatse urakibona. Iyo ugenda ushakisha amakuba ngo akubeho, ntabwo wakwirirwa ujya kure. urayabonera aho uri. Ahubwo akenshi ibyiza waba ushaka byo biraruhanya, birakurushya. Nanone rero uhisemo kuvuga uti igihe ndashaka ibya hafi bitamvunnye uko byaba bisa kose, aya magorwa urayabona atakuruhije akakugeraho. Niba ariyo ushaka urayabona, ntabwo bikurushya byo. Hagati y'ibyo bitavunanye bibi n'ibyiza bivunanye, uhitamo. Icyo muzahitamo nicyo muzabona. Ko mwicaha ngaha nk'abayobozi b'igihugu cyacu, icyo mwahitamo mwakibona. Muhisemo ibyihuse bitavunanye, murabibona. Bibi bitavunanye, murabibona uwo mwanya. Nimushaka ibyo mukorera bikabavuna byiza, mukwiriye kuba mubona.